Ni iki kikubwira ko umuntu ari umukire? Iki ni kimwe mu bibazo bigira ibisubizo byinshi kandi hafi ya byose by'ukuri. Bamwe bazasubiza bati ni uko uwo muntu yaba afite umuryango mwiza kandi wishimye. Undi nawe azakubwira ati umukire ni umuntu ufite ubuzima buzira umuze, urya akaramuka. Yewe hari n'ushobora kukubwira ko ari ufite ubutaka cyangwa inzu, cyane cyane muri Kigali. Hari benshi bahuriza ku kindi kintu, umukire ni ufite imodoka. Hari n'abakabya bakavuga ngo ipfa kuba ari imodoka uko yaba imeze kose. Ndabizi benshi turi gusoma iyi nkuru nabo bizera batyo. Muri iyi nkuru tugiye kugaruka ku modoka Mercedes AMG G63 yakozwe muri 2025. Njye n'abandi batari bake rero hashize iminsi tuyibonanye Miss Mutesi Jolly ubitse ikamba rya Miss Rwanda muri 2016 mu gihugu cy'u Rwanda. Ese Mercedes Benz AMG G63 2025 ni imodoka ki? Mercedes AMG G63 ikoranye ubushobozi budasanzwe bwo kugendera mu mihanda myiza n'igoranye, ikagira ubwiza buyigaragaza nk'icyo mu cyiciro cy'ihenze, kandi ikaba ishobora no kuvugurwa kugeza ku cyifuzo cya nyuma cy'umukiriya ugiye kuyigura. Nkubwire ko ifite moteri ya V8 ikagira turbo ebyiri, ingufu zayo za horsepower zingana 585. Izi ni ingufu za moteri zihutisha imodoka ku rugero runaka. Ifite kandi ingufu za torque zingana 850 Nm. Izi ni nazo ngufu moteri ikoresha cyane iyo ihaguruka cyangwa se igenda mu mihanda ihanamye. Izi ngufu rero zishoboza gufata umuvuduko wa kilometero 100 ku isaha amasegonda n'ibice 4. Gusa ibi bikaba bivuze ko uyirimo ukandagira kuri accelerateur urushinge rw'umuvuduko rwagera mu 100 mu masegonda make cyane. G63 ifite vitesi 9 za automatique zo mu bwoko bwa AMG Speed Shift TST zikoreshwa mu modoka za Mercedes AMG. Zikaba zifite ubushobozi rero budasanzwe mu guhindura umuvuduko w'imodoka mu buryo bwihuse. Ku bakunzi imodoka rero zihangara imihanda igoye, ingufu zihutisha G63 zituruka mu mapine yose ane. Igira differential locks ziyishoboza kugenda neza mu bunyerere. No mu mihanda myiza G63 irushaho kugenda neza kubera system ya AMG Ride Control. Iyi system ikaba ikora ku buryo imodoka ubwayo ihindura uko igenda bitewe n'umuhanda, ku buryo uyirimo atabangamirwa kubera aho ageze. Iyi system ifite uburyo butatu burimo ubwa comfort, aho imodoka iba igenda neza nk'ibisanzwe, ikagira ubundi bwa sport, aho ingufu zayo ziyongera, n'ubundi bwa gatatu bwa sport plus, aho ingufu ziyongera kurushaho. Akandi karusho rero nuko hari amahirwe yo guhindura, no kuvuga kuvugurura G63 hagendewe ku byifuzo bya nyirayo, aho binyuze muri gahunda ya manufacture abaguzi bashobora guhitamo amabara yihariye y'imodoka ndetse no kongeramo ibikoresho by'ikoranabuhanga bidasanzwe. G63 ikoresha lisansi mu birometero 100 ikenera iri hagati ya litiro 14.7 cyangwa se litiro 15.7. Isohora kandi imyuka ihumanye iri ku kigero kiri hagati ya garama 335 na 358 buri kilometero kimwe igenze. Imiterere yo hanze yo kuri G63 iryoheye ijisho, uhereye kuri calandre ya radiateri ifite umwihariko wa AMG, amaringi y'amapine asukwayo ndetse na systeme d'échappement, ni ukuvuga ngo inyuma ku mpande zombi z'imodoka. Imbere muri G63 harimo ikoranabuhanga ridasanzwe, urugero ni system ya MBUX, Mercedes Benz User Experience, ikoresha uburyo ndangamerekezo hifashishijwe amashusho ya nyayo, ni ukuvuga augmented reality navigation. Amakuru y'imodoka n'umuhanda iri kugenderamo, cyane mu mihanda mibi cyangwa se yangiritse n'ibindi. Uburebure bwayo bwo kuva imbere ugana inyuma ni metero 4.8, ubugari bukaba metero 2.1, uburebure bwo hasi kuva hasi ugana hejuru ni metero 1.9, mu gihe intera iri hagati y'amapine yombi ari metero 2.8. Iyi modoka rero hamwe n'ibikoresho byayo byose utabariyemo imizigo cyangwa se abantu, ipima ibiro bikabakaba ku 2,500. Igiciro cyayo gihera ku madolari 1,186, hafi miliyoni zera kuri 170 z'amafaranga y'u Rwanda,
muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko ikinyamakuru cya Edmunds kibigaragaza. Motor Trend igaragaza ko iki giciro gishobora no kugera kuri 221 n'amafaranga 800, hafi miliyoni 322 z'amafaranga y'u Rwanda, bitewe n'amavugurura yayikozweho n'umwihariko yahawe. Gusa ariko ibiciro biratandukana muri rusange kubera impamvu nyinshi zirimo aho ushaka kuyigura aherereye, abacuruzi batandukanye, cyangwa se umwihariko w'imodoka ihabwa hagendewe ku byifuzo by'uyishaka. Ngayo nguko rero, ubu nawe sinzi niba rero wari usanzwe uri mu bizera ko imodoka nziza ari ikimenyetso cy'ubukire, cyangwa se ukaba ubimenye aka kanya. Ngiyo rero nkuko mwakomeje kugira mubibona mu mafoto, ni imodoka rero navuga ko yageze mu Rwanda. Iminsi yashize twabonye ku rubuga rwa Instagram aho Miss Mutesi Jolly akaba ari nyampinga w'u Rwanda 2016 rero yagaragaje ko yamaze kwibikaho iyi modoka. Ni imodoka yavugisha abantu benshi cyane, bamwe bati akora iki, abandi bati ese akura ubushobozi bwo kwagura imodoka y'aka gaciro. Byose ntibyakomeje kugenda byibazwa, ariko ngiyo niyo modoka Miss Mutesi Jolly Miss Rwanda 2016 yibitseho. Reka tuganire no kandi makuru mabwire ko umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba yifurije Perezida Paul Kagame isabukuru nziza y'amavuko, amushimira kuba umuyobozi w'icyitegererezo mu Rwanda na Afurika. General Muhoozi Kainerugaba usanzwe ari umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, kuri 23 Ukwakira 2025 yagize ati: isabukuru nziza Fande Paul Kagame, muzagira imyaka myinshi. Uyu musirikare yakomeje agira ati: mwarakoze kubw'imiyoborere yanyu y'icyitegererezo yabaye indorerwamo y'u Rwanda, akarere na Afurika, harambe ubucuti n'ubufatanye bw'ingenzi buri hagati y'ibihugu byacu bibiri. Kuri 23 Ukwakira 2025 Perezida Kagame yagize isabukuru y'imyaka 68 y'amavuko. Mu myaka amaze ku isi harimo 33 yamaze muri Uganda, kuko we n'ababyeyi be bahungiyeyo mu Gushyingo mwaka w'1961. Perezida Paul Kagame yize muri Uganda kugeza amashuri yisumbuye, ubwo yifatanyaga na Yoweri Kaguta Museveni n'abandi barwanyi mu mugamba wo kubohora Uganda rwatangiye muri Gashyantare mwaka w'1981 rurangira muri Werurwe mwaka w'1986. Ubwo yatangiraga kuyobora urugamba rwo kubohora u Rwanda mu mwaka w'1990, yari afite ipeti rya major. Icyo gihe yari avuye mu masomo y'igisirikare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, asanga i Nyagatare abandi banyarwanda bari batangiye uru rugamba. General Muhoozi Kainerugaba agaragaza ko Perezida Paul Kagame ari umwe mu bayobozi b'icyitegererezo cye, kandi ko amufata nka se wabo n'umuvandimwe wa Perezida Museveni. Ubwo General Muhoozi yasuraga u Rwanda muri Werurwe 2022, Perezida Kagame yamugabiye inka 10. Nyuma y'umwaka umwe, uyu musirikare yatangaje ko zimwe muri zo zabyaye, zose hamwe zikaba zigera ku nka 17. Ngibyo rero bikomeza kugenda bivuga. Reka mbashimire, mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza, mushobora gukomeza kunogerwa na gahunda n'amakuru ibiganiro bitandukanye dukomeza kugenda tubagezaho. Mukomeze rero mugire ibihe byiza.